Yeah, my nigga Soul J's. True Sounds. Yeah, Yeah, 13 years. Yeah, let's go. Yeah, ibintu byose mwivugishwa hirya ndabareba, n'uburyo ryamugira mwese home ndabareba. Urazana ubugambo uvuga ubusa ndakureba, urahangana n'umwijima uhaze nzakunera. Unega iminsi ushaka mone ushaka kwanza umbone. Nashumurijwe bigize abahanga baraneshwa, twigize imirimbanyi z'imihanda nzakunera. Amanota akakaye njugunyiye ibyanjye nibyo, undi atahika nzanahika ikosa ryanjye niryo. Ndiyumviye imirongo myinshi irimo irambye ukuntu utuntu twanjye nkuziye sinzagupfushe. Nzengurutsa niga ibici zanjye nkwegurire, ndabona undeba cyane wigize nk'ahunzi wese. Ese nivoge ibigwi nkwita pe ukunda umenye, barakubeshye sindagafuka k'imvugwa rimwe. Ubyutse uritepa ukamvugaho mwarenzaho, ndahangana n'ifunga umunsi ryaje nzaza nica isura mbiranukaho ubwana bwino bwiryeho. Twirira imiziki tukarenzaho ufose ishushe isasu mu mutwe bandana ifunze ndi umuzimu. Singutinya nubwo washorerana n'agakungu, tuvuka ikuzimu nido zirica baratingana. Isurira urupfu nibwo nkitangiriza injyana, imanza zaraciwe nabyo ziyatondekanya. Ibyiza injyana zitukana nizo ashira imbere, n'umuribwe ni umukungu yanze iby'agakungu. Ibyiza imbeba zishorerana zitazi ibyo nzi, si mu myaka si mu mikurire sitwanareshya. Nanze izi nka yunga ziba zihagiye imiyonga, ishusho yanjye yashanyuwe kenshi n'amaganya. Naryohewe n'umunsi utagira ukundi ukusa, umunsi menya ko wari umutindi yasekewe. Ijuru si rito Imana nigira uburiganya, urarya utwawe ukajya utwanga ibyiza byose ushira imbere. Wikubira isi ese uzayisoza shumi, nakuruwe n'ipinga umunsi bari baduhambiye. Umbonye uraseka wicinya icyaro umbonamo inka, aho nduhansangana n'iminsi 2 ishize. Unsanga nyoboye ibyawe byose ushira hasi, ishanyarira rya ibishi byinshi mu sura. Ungereranya nande n'ibiswede mwirirwana, simbasaba gukomanga dore nuku naje kwiyumvira mu matama bishirire mu nda. Nkuhaye peace ndeba kwanza kwijujuta kwawe, bifatirane mu gafuka k'ibibazo byawe. Niduhura umunge kure singushumirize, abuzukuru banjye bakurya bumara ufunzwe. Asiwe narirebye mu ndorerwamo yanjye, nisanga gucisha bugufi bizana akanyaro. Sagahararo mvuga kabaduhoraho, icupa rimwe rizana guhagiranaho. Icyaka nigishira duhorana ifemba sana, imyaka 15 si yo gukina bro. Ibi biziki bitugize abasazi ni fo, n'aba basaza bakuriye ubusa gusa ndeba. Nguhaye iminsi 5 niduhura uzamutwange. Ibintu byose mwivugishwa hirya ndabareba, n'uburyo ryamugira mwese home ndabareba. Urazana ubugambo uvuga ubusa ndakureba, urahangana n'umwijima uhaze nzakunera. Unega iminsi ushaka mone ushaka kwanza umbone. True Sounds. Unega iminsi ushaka mone ushaka kwanza umbone. Unega iminsi ushaka mone ushaka kwanza umbone. Soldiers. Unega iminsi ushaka mone ushaka kwanza umbone.